Bagiraga n'imodoka. Yesu we, bafite imodoka nziza we. Ubwo ugu muduga ni ugwabo. Aba baramvungurira byanga byakunda, barampa ibintu bifatika, baramvungurira neza pe. Bagiraga n'imbuto, n'izi ni imbuto, izi ndaga ari imbuto ra. Izi sose mama bazijyaga ngo iki? Hi? Gusa nduce, oya, ndaruca ngarutse. Ewe mana we. Gusa wa mukobwa ujya wari ngawe byaguhaza koko. Nase iyo umuntu ari gusaba zose yakitwa amahirwe ariko rwose ufite ikihe kibazo? Kandi dore ujye witonze bitaza kukwicira mu rugo rwanjye ukabona ninjye bashizeho ibyawe, urukumva? Yego. Umuntu arasabiriza akanategeka. Ndagasenda. Umva rero wa mukecuru. Wa mukecuru, wa mukecuru, ni mburu n'umukecuru simbizi, mbabarira. Uri kunsaba urusenda se waje gufunguza none mu rugo rwawe? Ino sana. Ni amazi azana. Amazi ganyu gadapfa ubusa. Yesu wanjye, Yesu wanjye. Yemwe abana muri aho, bandu baha muri aho, bandu bahano muri aho, batagambara. Maze bambonye ndo baba bakimvunguriye, ahubwo reka mbanze nje gufunguza, ningaruka kano kabuto ndagaca ngende ndi kukajya. Ana kandi uru ni urubuto bwoko ki kari ubwa mbere ndubonyera. Bagiraga n'imodoka. Yesu we, bafite imodoka nziza we. Ubwo ugu muduga ni ugwabo. Aba baramvungurira byanga byakunda, barampa ibintu bifatika, baramvungurira neza pe. Yemwe ababa muri aho, ko aba bantu bafite n'ubutunzi, ndebera ibintu bafite ndu. Aba hano muri aho, yemwe yemwe. Yemwe abantu ba hano muri aho, yemwe ba hano muri aho, muri aho, muri abano. Bariyora, bariyora. Yemwe muri aho, abantu muri aho. Zemba ndi ndebe ko barimo nimbabura bite niyanurira nigendere, ubwo ni umugisha w'Imana yabinyihereye. Abana muri aho, nda bantu barimo ndakabuza. Tereza ndakize, Tereza mbaye umukire, mbaye umuhegwe, kandi nge nigendere. Ndahera kubihera. Kubihera. Muri aho. Mukomere nyakugira Imana. Komera cyane. Amashyi. Amakuru ga nyoko. Nyoko ari aho. Yewe mukomere, mukomere. Ni makuru y'iminsi. Makuru ni meza. Soba uko arakomeye. Na nyoko bukwe. Imana ishimwe. Nzi ko watugendere na Yewe ndi umushitsi. Ndi umushitsi. Munyakire. Tukwakire. Nje gufunguza. Nicyo kiri kungenza. Nicyo kiri kungenza mutware kazi. Niba ari ikintu cyo ufite ngwanaho unjiriremo, Imana iraguha umugisha. Ariko muratunze Mana yanje. Yego ndi gusabiriza. Gusa nta soni ufite. Soni ziki mwana wa? Iyo waburaye, iyo washonje ugira isoni. Ubu se ari uko ujya umwana wabyaye no kuja gusaba wahita mwiki. Kwasabiriza bikabaho. Mumvungurire, mungwaneho, munyuzurize. Icyo mumba cyose Imana irabaha umugisha. Ndabona mwe niyo mwamba n'utwenda, niyo mwamba n'udukweto, niyo mwamba n'iki. Cyakoze ntabwo abantu babura kumenya ko igihe ngo yicaye hano ngo uzane. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, ikongerere, igukubire, iguhe inka, iguhe n'amashyo, iguhe n'ubwatsi bwo kugaha. Yarabimpaye, wikuri kunsabira ibindi. Yingo pe, biragaragara rwose wambaye nk'igikomangomakazi. Iyi Imana iguha umugisha. Ntuzi mbere y'uko uva mu rugo uhise uza hano ntabwo? Oya, navuye gusabiriza n'ahandi, dore bamvunguriye. Baguhaye iki? Eh? Baguhaye iki? Bambaye birimo hano. None se iyo utaha hano ibyo ngira ngo uri guruka uzana? Oya, ntabwo ari ibyo kurya, dore ni imyenda n'inkweto. Nyine genda wambare ibyo, ndabizi muhita mujya kubigurisha. Eh, ku Mana nyagasana, njyewe Tereza nitwa Mariya Tereza Suzana Nyiramacibiri Sebudwingi. Mariya se wa uryongeyeho? Sebudingi. Mariya uryongeyeho? Eh? Niko nitwa, ese uranzi? Eh, nitwa Mariya, ndagaruka kuryongeraho naryo ni iryanjye, mutware kazi. None se wanga udodesha ndetse kandi zo ni ibiki? Iyo unagenda ku mutera akakudodera ukagenda usa n'imbobo gusa, reba ukuntu usa, wambaye imyenda itameshe. Ako se wa mukobwa we, twe turarira ibyo kudodesha n'ibyo kumesa, twarababaye. Warababaye disi. Narababaye. Niba ari cyo uramvungura rero, mvungurire ke kundondogoza, ni ukuri ndundondogoze. Mwebwe nabi. Mvungurira niba uramvungurira, menye ngo uranamvunguriye. Ewe, muratunze pe! Rebera iyo myenda yambaye sha, wagira ngo ni igikomangomakazi cyo muri Edeni. Ako n'ubundi mwari muhishije ahari, mutware kazi. Wagira wabimenye. Mumvungurire, Imana irabaha umugisha. Nose uri mu bigiko? Mwigize amatsiko. Yego. Mvungurira nyamuneka, mvungurira. Ewe mana we, ako se wa mukobwa, ibyo wari ngawe byaguhaza koko? Nose iyo umuntu ari gusaba byose yakiri amahirwe ariko rwose ufite ikihe kibazo? Kandi dore ujye witonze bitaza kukwicira mu rugo rwanjye ukabona ninjye bashizeho ibyawe, urukumva? Yego. Umuntu arasabiriza akanategeka. Ndagasenda. Umva rero wa mukecuru, nimba uri n'umukecuru simbizi, mbabarira, uri kunsaba urusenda se waje gufunguza hano ni mu rugo rwawe? Urugo ni urwawe ko numva utangiye gutegeka ibyo ushaka byose, ngo utujye niduke ngo urusende? Gira vuba ujye umvira kandi ujye witonda, dore uri kugira ngo umuntu udaheruka kurya. Kumwatira n'umuntu umutima mubi mugasanga arasaze agasenda. Uru ni urugo rwawe, si ugize uri gutegeka umugabo wanjye na rusenda, rero nawe ntabwo ugomba kujya muri uru rugo, nta muntu ugira urusenda, urukumva neza? Ijya gahoro ariko ntabwo uri kumva rwose, waba uneje ibibazo. Wajya witonze kuko wa mukecuru. Yego, nari nshonje. Manza umire, uri gutera abantu isesemi. Wajyaga wa mugore wa mukecuru utandeze ibibazo, wababara ukajyaga witonda. Yego maje kubona byinshi ngaho umuntu ngo ngaho umuntu ngaho umuntu nzu ukahakira, wajya witonda cyangwa bikukaga bisize mu nzu ukagenda. Ujye urafata ibiryo bike, ngomba kuguteka kuko n'ibintu byawe birwaye, uri kunyumva neza? Ujye urafata ibiryo bike bitaza kukunanira ugasanga urapfuye. Wari uzi ko ari abantu ibiryo byinshi, nimba udaheruka no kurya gusa byaba ari bibi. Ngo umuntu udaheruka kurya ariyo gutya ukuntu uri kurya wasanga unapfuye. Igihe ibiryo bike bike nibyo nta muntu urabikwaka. Ese amatwi yawe warayajugunye?